Bro, kuri ni igikapu se usigaye uri umushoramari? By'ubushoramari byihorere man, uje nagushakaga byahataye. Sozi ya gahunda se mfite yo kwihangira imirimo man. Ya mpamvu mfite. Najya noneho hari aga gahunda nshaka ko dupanga ukajya unzanira abakiriya man. Sira muri iyo gahunda nyine. Nkama gato nkubwire. Umva man, iyo gahunda nyine nshaka kwigira umupfumu. Ndajya noneho babahanzi bose ndabizi uri umunigo bafite. Ya maniga yose nyine abahanzi, abakinnyi b'amafilime, abakomedi bose bagezemo njye mba bafite rwose. Njye bazajya bazana amafaranga ubundi tugabane. Amadage se ubundi twa ntago twayabura. Ibyo ngibyo birumvikana nyine wowe uragenda wicara ku gasima noneho bangezeho. Bro, byego mu gihe bigeze komeruka uri umuhanzi. Naguye kinywanya nkubonye nkukeneye man, imizigo ndakora ikarebwa n'igikambwe n'igiceri nanjye nifasha narashaye nk'umufungo man, nararaburije ko noneho se ceceke uzi ibyana man, urenda bwati ibi birombe byose ni ibyabo ariko wapi barakatiye staff byana byaranyanze basigaye bandya indobo nkagira ngo ni urugega rwa danje. Cyakora man unsenge nawe njye nararangiye ndanabyemeye. Bro, numvise ngo uri kugwa hasi ariko rero mfitiye umuganga umva areba bikaka mfata gutya kinywanya nari mukeneye agiye kugutwikira none imizigo yeze irebwa n'abantu ni M gusa nta twagiye bro mubwira kuri M mu masaha kandi urumva tugiye gutwika ahubwo mbaza ngo tugiye kumureba uwo muzungu wacu nconesha staff ahubwo. Aha tugiye kumureba hariya ruguru. Ye binkorere musaza binkorere kabisa. Kera twagiye aho kinywanya. Dore nta nubwo mpazi ntabwo wahamenya nyine uretse nyine waretse nkakurangiza. Kuko ntushaka kunyicisha. Oya wowe humura ntabwo ndakwicisha. Ahubwo sura muganga ahubwo mana yanjye we. Ubwo ko business zanjye zahita zunguka. Kunguka gusa abana banyirukeho. Bahabonye. Ubu rwavugaga kera ahubwo nari nifuri nanjye wari bubinkorere koko. Umutagiye gukorera nanjye nzifuza ko azankurira ahubwo nanubwo rikira n'ejo bundi. Mu gihe wegenda gihe nahakugejeje ahubwo bibaye byiza we wagenda. Nahabonye kabisa. Wagenda. Wegenda ngiye ntaribi ahubwo we turahurira ari imbere. Hera bakora iki kugenza? Hera bakora iki kugenza? Nje si banyicara. Tukagira vavabwe. Uretse kwicara. Akadacuma. Vuga vuba vuba. Yego babyeyi. Gira vuba. Babyeyi rwose nazengurutse amahanga yose. Bwira ndakumva. Nshaka umuti w'ibyana abana baranyanze nsigaye ndya indobo n'ibigega byose n'ibitanga. N'aba Diamond n'ijyabaza. Yego rwose business yarahombye. Babwire. Nkora imizigo rwose ikanga. Bivuge byo. Ikarebwa n'igikambwe n'igicecuru. Bivuge. Yuze eshatu rwose nashoyemo miliyoni. Bivuge je ne comprends. Rwose mu. Ibyo byumvikanye. Je comprends connais pas. Kiramudusete ndakubwiye. Je ne comprends pas. Yego mubyeyi. Je ne comprends. Kiramudusete ndakubwiye. Ibyo byumvikanye. Yego mubyeyi. Ibyo byumvikanye. Hano nari mfite ibirombe. Gira vuba vuba. Nari mfite ibirombe rwose. Gira vuba vuba. Dore rwose mumfashe mubinkore. Je ne comprends pas. Dore rwose ngaye. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Mubyeyi rwose hano hari igipapuro cy'ikibanza kiri mu mujyi. Hari etaje rwose. Iherereye mu mujyi rwose. Ibyo byumvikanye. Haguruka. Haguruka gira vuba vuba. Gira vuba vuba. Haguruka. Bwira abakuru ibyawe. Shyira muri aka gasafuriya gatatu. Ongera. Ongera. Gasimbuka inshuro eshatu. Gira vuba vuba. Simbuka vuba. Uwo ni umuti w'ibyaha. Uwo ni umuti w'ibyaha. Uwo ni umuti w'ibyaha. Hindukira reba inyuma. Reba inyuma. Kuramo uwo mupira. Kuramo uwo mupira. Kuramo uwo mupira gira vuba. Kuramo n'inkweto shyira aha ngaha. Kuramo n'inkweto. Kuramo n'inkweto. Gira vuba vuba. Ndabona abakuru bari kukwanga hano. Zana izo nkweto hano. Bwira aka gacuma abakobwa batatu bakwanze. Banyanze. Bavuga amazina. Diane na Mari na Mari na Marebe na Claudine. Abo ngabo barizana. Ukigera mu rugo. Dore uyu muti urawushyira ku musego barahita bizana. Gira vuba vuba genda. Genda gira vuba vuba. Gira vuba vuba. Gira vuba vuba. Genda. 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 Ibi twabitsinze. Dore sa. Tuzanye ibyo bintu. Kiraya kigoryi. Aya ngayo twayatsindiye. Biri iki kiraka. Izi ndiba nicarara. Itonde tugabane. Reba hirya gatoya mbanze nzane ibikoresho tugabane. Reba hirya gatoya nzane ibikoresho tugabane. Ari icara hasi. Icara hasi. Tugabane. Gira amafigiri yariye ubu ngubu twariye. Reba hirya gatoya mereza biriya bintu. Tuzagabanira mu irimbi. Ugize ngo.